Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amasomo n'inyigisho byo kwa mbere w'icyumweru cya 21 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya B. Isomo rya mbere turasanga mu ibaruwa ya kabiri Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyatesaloniki, umutwe wa mbere kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatanu n'umurongo wa 11 kugeza ku wa 12. Ivanjiri yanditswe na Matayo, umutwe wa 23 kuva ku murongo wa 13 kugeza kwa 22. Isomo ryo mu ibaruwa ya kabiri Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyatesaloniki. Jyewe Pawulo na Silivani na Timote, kuri Kiliziya y'Abanyatesaloniki yibumbiye ku Mana Data no kuri Nyagasani Yezu Kristu, tubifurije ineza n'amahoro biva ku Mana Data no kuri Nyagasani Yezu Kristu. Bavandimwe, tugomba guhora dushimira Imana kubera mwebwe. Ibyo birakwiye kuko ukwemera kwanyu kugenda kwiyongera, urukundo mufitanye rukabasenderamo uko mungana, bigatuma natwe muduhesha ishema muri Kiliziya z'Imana kubera ubudacogora n'ukwemera bibaranga muri ibyo bitotezo n'amagorwa yose mwihanganira. Ibyo birerekana urubanza Imana izaca mu butabera, kuko nimumara kubabara ku mpamvu y'ingoma y'Imana, nta washidikanya ko izasanga mukwiye kuyinjizwamo. Imana yacu nibahe gutunganya ibyo yabatoreye, kandi ngo ku bubasha bwayo ibahe gukora ibyiza byose mwiyemeje, mugire n'ukwemera kwigaragaza mu bikorwa. Bityo izina rya Nyagasani Yezu rizakurizwe muri mwe, namwe muri we, mubikesha ubuntu bw'Imana yacu n'ubwa Nyagasani Yezu Kristu. Ijambo ry'Imana. Amagambo yo mu Ivanjiri Ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yezu aravuga ati, "Nimwiyimbire bigishamategeko n'abafarisayo b'indyarya, mwe mutesha abantu irembo ry'ingoma y'ijuru. Ubwanyu ntimwinjira, maze n'ababishaka ntimureke binjira. Nimwiyimbire bigishamategeko n'abafarisayo b'indyarya, nimubungera mu nyanja no mu bihugu mugira ngo mugire uwo muhindura, kandi mwamubona mukamugira uwo kujugunywa mu nyenga y'umuriro bitambutse ibyanyu inshuro ebyiri. Nimwiyimbire bayobozi muhumye, muvuga ngo iyo umuntu arahije ingoro y'Imana ntacyo bitwaye, ariko yarahize zahabu y'ingoro akaba akomeje. Mwabasazi mwe b'impumyi, ikiruta ikindi ni ikihe, zahabu cyangwa ingoro itagatifuza iyo zahabu? Murongera muti, iyo umuntu arahije urutambiro ntacyo bitwaye, ariko yarahize ituro riri ku rutambiro akaba akomeje. Mwampumye mwe, ikiruta ikindi ni iki, ituro cyangwa urutambiro rutagatifuza ituro? Nuko rero kurahiza urutambiro ni ukurahiza n'ibiruriho byose. Kurahiza ingoro ni ukurahiza n'uyituyemo. Kurahiza ijuru ni ukurahiza intebe y'Imana n'uyicayeho. Iyo ni Ivanjiri Ntagatifu. Mu Ivanjiri tumaze kumva, Yezu arihanangiriza
abantu bahindura akaga ubuzima bw'abandi, bagafunga imiryango ntibinjire, kandi bakabuza n'abashaka kwinjira, bakababuza amahirwe. Hari abitwaza ubushobozi n'imyanya bafite, maze aho gufasha ababikeneye, ahubwo ugasanga barabafungira imiryango, ugasanga uwakagufashije ahubwo niwe uhindura ubuzima bwawe akaga. Ugasanga arakurura yishyira, cyangwa agakoresha ikimenyane n'izindi mpamvu izo ari zo zose, ariko zibangamira abakagombye kwinjira muri uwo muryango. Abo ni bo Yesu abwira ati nimwiyimbire. Ubwo bubasha n'ubushobozi tubuhabwa twese tugeze ku isi, kandi tukabuhabwa n'Imana. Twese tuvuka kimwe, tuvukira amezi icyenda, kandi twese tuvuka twambaye ubusa nk'uko umuhanzi Byumvuhore abihuvuga. Amahirwe, imyanya, ubushobozi, imbaraga, byose tubihabwa tugeze ku isi, kandi tukabihabwa n'Imana, kugira ngo dufatanye muri urwo rugendo, kandi twese turakenerana. Iyo rero uwakagombye kwinjira kubera urufunguzo yahawe atinjiye, cyangwa akinjiza uko ashatse, uwakagombye kwinjira ntamwinjize cyangwa ntamuhaye amahirwe, uwo nguwo ni we Yesu abwira ati uriyimbire. Bwaba ari ubushobozi, ububasha, n'imbaraga n'ibindi, ibi byose buri wese ashobora kubona aho abangamira abandi, baba ari abo babana cyangwa abo bakorana, ndetse n'abo bahura mu kazi ke ka buri munsi. Ububasha n'ubushobozi ufite, wakagombye kumenya uwabuguhaye, ukamenya cyane n'icyo yabuguhereye, ko ari ukuberaho abandi. Iyo ubereyeho abandi rero, izina rya Yesu rikurizwa muri wowe, ubikesha ubwo buntu Imana yakugiriye. Ugire umunsi mwiza, nari Padiri Janvier, naho ubutaha.